Ikamba shimwe mwese mukomeje gukira amakuru kuri BTN TV. Hano ndi mu kiganiro ndi kumwe n'umutumirwa wacu umunsi ni umuhanzi muramuzi ngira ngo mwamaze kubona tayari bamwita Nsengiyumva François aka Igisupusupu. François ngwaye ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze namwe. Amakuru yanyu. Amakuru ni meza. Ariko ubu iyo bakwise François ntuhita uryibagirwa. Oya ntabwo naryo. Oya ntabwo naryibagirwa yose nayanjye. Yose nayawe. Yego. Amakuru yawe. Amakuru ni meza ariko. Turi mu bihe bya COVID-19 cyangwa se coronavirus. Wowe ibi bihe byagusanze uri he? Wabyitwaye mu. Ibi bihe ni ukuvuga ngo byansanze ndi mu gitundi mu kwisambu. Ndi ku muryango. Yego niho nubundi yahise imfatira. Niho yahise gufatira. Hanyuma ngira ngo yagize ingaruka mu bice bigiye bitandukanye mu buzima rusange, yageze muri siporo, gera mu buzima, gera mu myidagaduro. Mu muziki n'izihe ngaruka byabyarabagizeho nk'abahanzi. Abahanzi twagize ingaruka nyinshi. Ingaruka nk'ubu twabagaho urabona twagiraga ibitaramo, nta gitaramo, ako nakazi buryo wabonye igitaramo, uba wafashe. Mbega ingaruka ni nyinshi kuri nako n'isi yose ntabwo ari umunyarwanda wenyine, ntabwo twakwiririra n'abandi nabo nuko. Ariko twabigiye ingaruka izo ni nyinshi. Yes, hanyuma uravuze ati ingaruka ni nyinshi ariko urabizi ko ibintu byinshi biberaho kugira ngo binaduhe n'isomo n'iki basigiye nk'abahanzi no ubuzima bwa kona ku buryo n'igihe runaka yazagaruka utazatungurwa ukavuga ati ndagumya mbeho nk'umuhanzi nubwo abafana ntemere kubabona ariko nta kizahagarika ubuzima bwanjye cyane cyane ubwo guhanga. Yego birumvikana murakoze. Ingaruka mbundi inuza isomo idmpaye ngiye ubwanjye ku giti cyanjye nta urabizi kuzi ko twajyaga twumva tuti coronavirus iri mu Bushinwa tukumva ko niwacu itashobora kwagera ariko noneho ubu byaduhaye isomo ko igihe cyose tugomba guhora twiteguye izo ngaruka tukagira dute tukagira n'uburyo umuntu azitwaramo cyorezo nka kiriya kukirinda rero uti ni ibiki niba gahunda ya leta babuze bati agapfukamunwa gahunda ni uguhama mu rugo niwo muti nabonye wo kwirinda ukabyubahiriza iyo twese tubikoze byanga bikunda cyakiza cyacyorezo turagitsinda byanga bikunda. Hanyuma nko tugiye mu bikorwa noneho by'ubuhanzi haba hari muri ibi bikorwa muri ibihe haba hari indirimbo wasohoye haba se hari izo wanditse bimeze bite? Ni ukuvuga ngo na indirimbo ziranditse nabashije kwiyitaho kuko nta hantu nabo ati wenda ndajya Kigali mbasha guhanga indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye kandi nyinshi muzazumva ngira ngo hari n'iyo wasohoye hariyo nsohoye muri iyi minsi imaze bamaze kurekura kuvuga ati intara y'Iburasirazuba bagomba gukandagira mu mujyi ariko bafite bubahiriza ibijyanye na gahunda ya leta. Ubu ufite indirimbo yitwa gute usohoye muri ibi? Ubu yitwa Isubireho. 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 Wowe na management yawe cyangwa se abashinzwe kureba iby'umuziki wawe hari ibitaramo mwarateganyije byo gukora muri ibi wenda binyuze nko kuri internet ko wagiye ubona hari abahanzi bajya gutya bagakora ibitaramo biri live ariko binyuze ku mbuga nkoranyambaga hari ibyo mwarateganya cyangwa ibyo muteganya? Ibyo ngibyo bireba management yanjye. Management yanjye yabipanze irabimbwira. Ubwo yabimbwiye nanjye nazababwira cyangwa nawe ubwe akazabibabwira. Hanyuma magingo aya ufite indirimbo zingahe? Indirimbo ni nyinshi ntago wazibara rwose. Ko abantu bavuga ngo bazi indirimbo ubunenye bazi. Mbu mfite indirimbo maze gusohora. Uturumo indirimbo mfite umaze gusohora ni indirimbo esheshatu. Ari nimo ya teri ya karindwi ariko ya teri iriya ni ya muri kampani. Ntago ya kampani ubundi uyibara. Ufite indirimbo esheshatu. Satu umaze gushyira hanze. Ni iki wabwira abantu bari barakubuze mbere yaho usohoye iriya ndirimbo avuga ati se aririmbye ko tumubuze umuhungu wacu ari hehe muhanzi wacu ari hehe? Iki wababwira? Icyo mbabwira rwose ubu ngubu nidusenga tukabona dutsinze coronavirus rwose ndahari tuzataramana mpaka. Hanyuma turi kubona mu nyogosho nshyashya ari ukuntu abantu baje babona inyogosho nshyashya. Iyo nyogosho wayitekereje ute? Inyogosho urabona njye mfite asita manaji urumva ni ukuvuga ngo Amandina niwe ibi byose tubishyire ku mutwe wa Amandina.
niwe mu bibazo. Ko nta kintu nakora atabimbwiye. Yego. Hanyuma turi gusoza dukubitira akaririmbo nk'iyo ndirimbo yawe ya nyuma iheruka, dukubitira akantu gato dusoza. Hanyuma mbere yuko utangira ubundi izo mfunguzo haraho zi nazo ziba zifite akazi bazikora ikirango. Izo mfunguzo zifite akazi cyane. Nago zitariho nago nakwirwa njya kurikina. Ariko noneho birumvikana niba indirimbo yarapangiwe akabirumvikana. Mukamana yaramanuka, Mukamana yaragiye amakoro sa mugonga, ibone ifaranga reba bimbogo. Mukamana yaramanuka, Mukamana yaragiye amakoro sa mugonga, ibone ifaranga reba bimbogo. Mukamana arakinyonga, ikibuna arakinyonga. Tugushimire cyane, ubwo ni ikindi gihe tuzagukinira muri Kizabitin TV. Uhawe ikaze, murakoze namwe.